bya bibambasi nubatse ngo nkwirinde ubu byatangiye gusenyuka bitamaze na kabiri, nta nubwo byahanyanyaje nabashije kukure kurinjira. Sinigeze nshidikanya kuko wanshyizemo icyizere. Ubu nabonye marayika wanjye, ndasa n'uwavuye mu bitotsi. Amategeko yanjye yose warayasenye, nanjye reka mpebere urwaje nkureke unyigarurire. Aho ndimo kureba hose ndabona nkikijwe n'umunezero, ibyiza byawe ndabibona. Ni wowe mizero yanjye, ndagukeneye kurenzaho. Biragaragara mu isura yawe, ibyiza byawe birangiraho nkabyumva. Ndizera ko bitazayoyoka. Ngwino ndaseho nk'imirasire y'izuba, uncanire mu ijoro ry'icuraburindi. Ni wowe wenyine nifuza, urumuri rwawe rwaranzonze. Ni ukuri sinzongera gutakara. Sinzongera kwitura hasi ukundi. Ndasa n'uwavuye mu bitotsi. Amategeko yanjye yose warayasenye, nanjye reka mpebere urwaje maze nkureke unyigarurire. Aho ndimo kureba hose ndasanga nkikijwe n'umunezero, ibyiza byawe biragaragara. Ni wowe mizero yanjye. Kurenzaho, biragaragara mu isura yawe, ibyiza byawe birangiraho nkabyumva. Ndizera ko bitazayoyoka. Ndizera ko utazisubiraho kandi ko wamaze kubyiyemeza. KT Radio, kuko umutima wanjye urababara iyo ngiye kure nkatinda, kandi ningukumbura niyo waba umunota umwe gusa. Isi yanjye izarangirana n'ibyayo byose, sinifuza ko dutandukana. Kandi ndizera ko utazisubiraho, kuko nanjye sinzisubiraho. Kandi ndifuza kukubwira ko ari wowe gusa, kugeza ku ndunduro. Kandi nizeye ko utazisubiraho. Oya, ntidushobora gusubiza ibihe inyuma. Byabaye burundu igihe twabuzaga amaso, none ubu ngubu iyo ndi kumwe nawe amasaha yirukanka nk'iminota. Ni wowe si yanjye, n'ibiri mu byose. Ntituzigera dutandukana, kandi ndizera ko
utazisubiraho kuko nanjye sinzisubiraho kandi ndifuza kukubwira ko ari wowe gusa kugeza ku ndunduro kandi nizeye ko utazisubiraho igihe kiragenda gishira nanjye ndi hano kandi ntaho nzajya kandi nizeye ko utazisubiraho kuko nanjye sinzisubiraho kandi ndizera ko utazisubiraho kuko nanjye sinzisubiraho kandi ndifuza kukubwira ko ari wowe gusa kugeza ku ndunduro kandi ndizera ko utagisubiye inyuma ngaho mbwira ko utazisubiraho kandi ko wamaze kubyiyemeza aragusohokana akagushyira mu birere kuko afite ubutunzi bwinshi njyewe ngiye kuryama kuko ejo nanone hari akazi kenshi ko gukora aguha zahabu akagusezeranya ko isi yose izaba iyawe njyewe icyo mbashije ni ukukubwira ko ngukunda nubwo nta butunzi mfite sindi umukinnyi wa filime sindi icyamamare nta n'imodoka yanjye bwite ngira ariko ndizera ko uzaguma hano kandi ko uzakomeza kunkunda imikino y'ubuhemu n'ibirori by'abaherwe iyo niyo si yiberamo njyewe kureba inyenyeri birampagije iyo mutekereje ndasohererwa imodoka z'ibitangaza na za resitora zihenze uwo mugabo yagutwaye roho njye nibaza niba utabona ese ntubona ko ari umuhemu sindi umukinnyi wa filime sindi icyamamare nta n'imodoka yanjye bwite ngira ariko ndizera ko uzaguma hano kandi ko uzakomeza kunkunda sindi umukinnyi wa filime sindi icyamamare nta n'imodoka yanjye bwite ngira ariko ndizera ko uzaguma hano kandi ko uzakomeza kunkunda
j'aurais dit vous le dire. Nagombaga kuba narabikubwiye aho kubikwandikira. Les mots sont dérisoires. Amagambo yarangoye cyane. Vous êtes ma souffrance. Ni wowe gahinda kanjye. Iyo maze isaha nakubona. Je n'ai plus d'histoire. Nsa n'uwabuze amahoro. Ni ukuri nataye umutwe kubera ikimero cyawe n'ukuntu ugaragara. Nabaye umugaragu w'inseko yawe, umugaragu w'ubwuzu bwawe, naheranwe n'urukundo. Naje kwemera icyaha kuko ntabwo nabashije kukubwira ko ngukunda. Kandi uko iminsi ishira niko amajoro yanjye y'urukundo agenda yibagirana, ariko ubishoboye niyumve. Urukundo rurenze urugero. Ntirugombera amagambo. Iyo umuziki ucecetse twisanga turi nk'ibicucu. Ntabwo nabitinyutse. Kate Radio ndata ndara ndota nta matanyo ritabaza. Nyir'imitako ntabwo nishabuzwa nkurata kuko abagukurikirana warabatuje. Nagombaga kubikubwira aho kubikwandikira. Nagombaga kubikumenyesha ariko sinabitinyutse. Amagambo y'urukundo aragoye, sinabashije gusobanukirwa. Nari kukubwira tukigendera, nkagutwaza imizigo yawe, isi tukayitera umugongo mu buryo bw'ibanga. Hagati mu birori nkamera nk'umunyamahanga. Urukundo rurenze urugero. Ntirugombera amagambo. Iyo umuziki uhagaze twibwira ko wenda ntabitinyutse. Urukundo rurenze urugero. Ntirugombera amagambo. Iyo umuziki uhagaze twisanga turi nk'ibicucu. Ntabwo nabitinyutse. Niba wumva ushoboye kugaruka, ndakwinginze ntuzinangire, ahubwo uzanyaruke uzihakire kare. Ndabizi ko najyaga ngukarira, ariko ni wowe wabiteraga. Birimo kunshengura umutima, biranshegisha buri munsi, kandi ni ukuri nzagutunganira kuko nawe wigeze kuntunganira. None se kuki nababonanye mufatanye mu kiganza? Uko se niko tugomba kubaho kuko? Ese warambeshyaga kuva kera? Ese kuri wowe byari nk'umukino? Ariko jyewe nakwimariyemo, kandi urabizi ko nagusariye. Waranyigaruriye wese wese. Kate Radio. None se kuki ushaka kubyangiza? Naguhaye icyizere cyanjye cyose, siniyumvishaga ko byagenda bityo, ariko naribeshyaga rwose. Uramutse ubibashije ukagerageza kutambeshya,
ibintu byarushaho gusobanuka. Nanjye nkabasha kumva ko ntari igikoresho, ariko urabizi neza ko icyo nifuza ari ukuba hamwe nawe. Ariko jyewe nakwimariyemo, kandi urabizi ko nagusariye, waranyigaruriye wese wese. None se kuki ushaka kubyangiza? Ariko jyewe nakwimariyemo, kandi urabizi ko nagusariye, waranyigaruriye wese wese. None se kuki ushaka kubyangiza? Kandi urabizi ko nagusariye, waranyigaruriye wese wese. None se kuki ushaka kubyangiza? Niba utekereza ko umunsi umwe nzakureka kubera udukosa twawe dusanzwe, wajya wigira ubwoba. Nzabasha kukwihanganira. Niba ufite impungenge ko nzakureka izuba rikakwica mu mpeshyi ugeze mu ngorane, wajya wigira ubwoba. Nta muntu n'umwe wapfa kubasha kugusimbura, oya ntibishoboka. Ibyo sinabikora rwose, kubera ko ari wowe wenyine nshobora kubwira ko hamwe nawe nta bwoba mfite bwo gusaza, kubera ko ari wowe. Kuko nanjye ndemera ko nashobora kugerageza kubaho njyenyine muri iyi si yameze amenyo. Niba wumva ushaka gutangira bundi bushya, ukumva ko byose bigomba guhinduka, ejo bundi twari twimereye neza, wigira ubwoba. Sinzakugora. Kuki twakwigora? Sigaho gukomeza kwiheza ku bwanjye, ndakuzi neza ntibigukwiye. Isura yawe ndayizi neza, ibigushimisha na za ngingo z'umubiri wawe zimbwira ziti ibyanjye nawe birakomeye. Kuko ni ku bwawe nzabasha guhangana n'ubuzima, kandi ni wowe nshobora kubabarira, kubera ko ari wowe. KT Radio, wowe gusa. Kubera ko ari wowe nifuza kubyara umwana, atari uko igihe cyageze, ahubwo ari ukubera ko ari wowe. Ndifuza kwinjira muri wowe, nkareba mu maso yawe, nkamenya n'ibitameze neza. Kuko ibitunganye ijana ku ijana njye si byo ndambirijeho, kubera ko ari wowe.
Parce que c'est toi le seul à qui je peux dire. Kubera ko ari wowe wenyine nshobora kubwira ko hamwe nawe ntakigira ubwoba bwo gusaza. Kubera ko ari wowe ibyo gusa. Kubera ko ari wowe. Juliana, sinzi aho nahera ariko hari ijambo nshaka kukubwira. Uriya mugabo nanjye dufitanye amateka, n'umwiterereza ni wowe uzabihomberamo. Njyewe nawe turi inshuti kuva kera kandi sinshobora kukubeshya. Icyo ngamije ni ukukugira inama ukarekana n'uriya mujura, umujura w'urukundo. Fata inzira wigendere, itambukire. Inyiturano ye ni ibigeri, nawe ntimuzarambana. Fata inzira wigendere, itambukire, kuko ejo azibonera undi. Nawe gusezereho kuko yansezeye. KT Radio. Ese kuki ubabazwa n'umutwaro utikoreye? Amahirwe yanjye siyo yawe, ubyumve kandi ubyiteho. Niba umugabo ataragukunze ntibivuze ko njyewe adashobora kunkunda. Ugire inama bwa nyuma, reka duhane amahoro. Fata inzira wigendere, igendere rwose muvandimwe, reka induru. Ndabizi ko nkunda njyenyine. Fata inzira wigendere, itambukire. Urugendo rwe yararurangije kandi yarusoreje iwanjye. Ngaho komeza wibeshye. Iryo ni ishyari gusa gusa. Umugabo ni njye washaka ngo aze mufate neza. Oya, si wowe ashaka, si wowe ashaka rwose. Umugabo ni njye washaka. Fata inzira wigendere, itambukire. Inyiturano ye ni ibigeri, nawe ntimuzarambana. Kuko ejo azibonera undi, nawe gusezereho kuko yansezeye. Wakwigendeye uko azakubabaza. Inyiturano ye ni ibigeri, nawe ntimuzarambana.